Shalom, shalom, hobe hobe cyane, ndabaramukije mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, tugeze muri wa mwanya mwiza wacu w'isengesho ryanjye, haleluya, ni umwanya wacu n'Imana, uyu munsi turasengera mu ijambo ry'Imana riri muri Luka igice cya 9, duhereye ku murongo wa 37 tweza ku murongo wa 43, tuhasanga inkuru y'umubyeyi wari ufite umwana w'umuhungu umwe w'ikinege, yaramubyaye ari umwe ariko ngo yari afite dayimoni w'igicuri. Ni inkuru Yesu rero ivuga kuri Yesu amusanze uburyo yamukijije icyo gicuri. Reka dusome ijambo ry'Imana. Haravuga ngo nuko bukeye bwaho bamanutse ku musozi, abantu benshi baramusanganira. Nuko umugabo wo muri bo avuga ijwi rirenga ati, Mwigisha, ndakwinginze ndebera uyu muhungu wanjye, kuko namubyaye ari ikinege. Ngo bamanutse ku musozi, Yesu yakundaga kuzamuka umusozi, akazamuka umusozi wa Elayono, akajya gusenga ngo yirirwaga mu bantu, ngo ariko bwakira akazamuka umusozi, mu gicuku akazamuka umusozi, mu rukerera akazamuka, mbega yabaga ku musozi agashaka Imana. Ngo bakimanuka bavuye ku musozi, ngo abantu benshi baza ahari, abantu benshi baramwegera, ariko ngo hari harimo umugabo ufite agahinda, wari ufite umwana w'ikinege, ngo yari yaramubyaye ari ikinege. Arangije ngo arataka cyane, arataka aravuga ngo, Mwigisha, ndakwinginze ndebera uyu mwana wanjye, kuko namubyaye ari ikinege. Oh haleluya. Aravuga ngo, ndakwinginze Mwigisha ndebera uyu mwana, niwe wamureba. Aravuga rero ngo dayimoni iyo amufashe aramwanisha, akamutigisa, akamubirisha ifuro, kandi amaze kumutera imibyimba myinshi amuvamo biruhanije. Ngo dayimoni iyo amufashe, dayimoni iyo amwinjiyemo, ngo aramwanisha, amutera, aramubabaza cyane, akamutera umubabaro ukabije, akamwanisha, akamubabaza, ngo kandi amutera imibyimba myinshi. Amaze kugira imibyimba myinshi, amaze kugira ibikomere byinshi, nta hazima afite, arababaye cyane, ararushye cyane, nanjye ndababaye cyane. Ngo dayimoni iyo amufashe aramwanisha, akamutigisa, akamubirisha ifuro, akamutera imibyimba myinshi. Ngo kandi amaze kumutera imibyimba myinshi, ngo amuvamo aruhanije cyane. Bivuze ngo dayimoni yamwinjiragamo, akinjira muri uyu mwana w'umuhungu, akamutigisa cyane, akamubabaza, akamwanisha, akamutoneka, akababara, agataka. Kwana ni ugutaka wa mubabaro w'ibwina, kwana ni ugutaka wa mubabaro udafite urusaku, umubabaro mwinshi cyane utera umuntu kwana. Uvuga ngo ukana, mbega ukumva uratakira imbere, uratakira iyo urababara, ariko nta mwuka, nta mbaraga, ukamutera kwana. Ngo noneho rero ngo kandi ngo aramutigisa cyane, akamunyeganiza cyane. Ngo ikindi cya kabiri, ngo kandi ngo amaze kumutera imibyimba myinshi, amaze kumubabaza cyane. Uyu mubyeyi yari afite agahinda kenshi ku mutima we, yari afite agahinda k'uyu mwana. Uyu mwana yari afite umubabaro mwinshi, ariko nta wundi muntu wari bumukize, nta wundi muntu wari mutabare. Ukomeje aravuga ngo rero ngo ninginze abigishwa bawe ngo bamwirukane, ariko ntibabibasha. Ninginze abigishwa bawe ngo bamwirukane, ariko ntibabibasha. Nagerageza uko nshoboye ngo abashe kumukuramo uyu mudayimoni, nagerageza uko nshoboye ngo uyu mwana abashe kubaho ari muzima, nagerageza uko nshoboye kugira ngo bashe gukira umubabaro, ariko ntibyakunda. Ninginze abakomeye, negiye ku bavuzi, nagerageje abanyabwenge, nashatse abamusengera, nanjye naragerageje, ariko ntibyakunda. None mwami wanjye, Mwigisha, ndakwinginze nkiriza umwana, kuko arababaye cyane, nkiriza umwana, ari mu mubabaro mwinshi. Oh haleluya. Nshuti y'Imana, hari igihe ugera mu kigeragezo, hari igihe ugera mu kibazo, hari igihe uhura n'intambara, ukinginga abantu ngo bagufashe, ukinginga abantu ngo bagusengere, ukinginga abantu ngo bagufashe, bagutwaze uwo mutwaro. Ariko nshuti y'Imana, hari igihe abantu, hari urwego umuntu yinjiramo, abantu baba batakibishoboye, si uko bakwanze, si uko batagukunze, si uko batifuje kugufasha, si
uko batareba umubabaro wawe, si uko batamenya agahinda kawe, ariko ngo bagere urwego batabishoboye, ngo intumwa nazo ngo ntizabasha gukiza uyu mwana w'umuhungu. Zamubonaga ababaye afite agahinda kenshi, ariko mu by'ukuri ngo ntizabibasha. Ariko ahura n'umugabo witwa Yesu, ahura n'umwami w'abami ushobora byose. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ese sindi Imana y'ibifite imibiri byose, ngo mbese hariho ikinanira? Ngo nta kinanira Imana. Haleluya. Ahura n'umugabo witwa Yesu, arangije ngo arataka cyane, amenya ko uyu mugabo arimo araca mu mudugudu, amenya ko uyu mugabo avuye ku musozi, ngo abantu benshi baza ahari. Arangije avuza induru, arataka, aravuga ngo mwigisha ndakwinginze nkiriza umwana w'umuhungu, kuko namubyaye ikinege. Oh haleluya. Reka nkubwire inshuti y'Imana, ushobora kuba waratakiye abantu, inshuti zishobora kuba zarakwegereye, abavandimwe bakaza, ababyeyi bakaza, abashumba bagahaguruka, ariko nshuti y'Imana ntihagire igikoreka bikabananira, nawe ukaba waragerageje bikanga. Sinzi ubuzima urimo, sinzi ikibazo urimo, ushobora kuba waragiye mu bavuzi bikanga, ariko ndagira ngo nkubwire hari inkuru nziza. Hari umugabo ushobora byose, hari Imana ishobora byose. Umwami Yesu ahura nawe, umwami Yesu aramwumva, amajije kumwumva aramubwira. Iyo dukomeje tugasoma iki cyane, aravuga ngo munzanire hano, nzanira uwo mwana hano. Haleluya, haleluya. Aravuga ngo noneho umuhungu akiza ku murongo wa 41 ngo Yesu arabasubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe biyobagiza, nzageza he kubana namwe no kubihanganira? Zana hano uwo muhungu wawe, zana hano uwo mwana wawe, zana hano icyo kibazo cyawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo yewe abarushe n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura, ngo kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mitima, ngo namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Haravuga ngo zana hano uwo muhungu wawe. Umwami Imana avugana nawe ngo zana hano uwo muhungu wawe. Reka nkubwire inshuti y'Imana, hari igihe ukabona usigaranye ikintu kimwe rukumbi, ukabusigaranye umwana umwe rukumbi, ukabusigaranye umwana umwe w'ikinege, ukabusigaranye ubuzima ubona ari cyo kintu cy'agaciro rukumbi ufite. Ariko nshuti y'Imana wakireba ukabona dayimoni iragitigisa, ukabona umwanzi arimo arakinyeganyeza, ukabona umwanzi arimo aragikoraho, ukabona umwanzi arimo arakibabaza. Hari igihe uba mu buzima ugasanga icyo usigaranye kimwe rukumbi nacyo cyamaze kwatakwa, nacyo cyamaze gukorwaho. Ariko nshuti y'Imana hari umwami w'abami, hari Imana ikomeye ivuga ngo nzanira uwo mwana wawe hano, nzanira icyo kibazo cyawe hano, nzanira izo ntambara zawe hano, nzanira uwo mutwaro wawe hano, nzanira uwo mwana umwe rukumbi wawe hano, nzanira icyo kintu cyawe umwe rukumbi wawe cyawe kinzanire hano. Nshuti y'Imana tugiye kujya imbere y'Imana, ngo amaze kuza ngo umwana akiza amusanga, ngo dayimoni muvamo, ngo arangije amuhereza uwo mwana ari muzima. Haleluya. Ngo afata uwo mwana amuhereza se ari muzima. Tugiye kujya imbere y'Imana. Ni wowe uzi ikintu cyawe rukumbi umwanzi arimo arataka, ni wowe uzi ubuzima bwawe. Hano bishobora kuba ari sante yawe, ushobora kuba waranyazwe byose, ushobora kuba udafite ibindi bintu byose, ariko wari uzi yuko uko ufite ubuzima, ukaba ufite amagara mazima, ibintu bizashakwa, uzagera kure. Ariko umwanzi nawe yatangiye kuhakora. Umwami Yesu arimo arakubwira ngo nzanira uwo mwana wawe hano, nzanira icyo kintu cyawe hano, icyo kintu kimwe rukumbi ufite, icyo cy'agaciro ufite rukumbi kinzanire hano. Haleluya. Ngo nzanira uwo mwana wawe hano. Ndagira ngo nshuti y'Imana muri aka kanya tujye imbere y'Imana mw'isengesho ryanjye, isengesho ryawe. Niwe wiyizi, niwe uzi umwana wawe w'ikinege arimo arapfa umureba, niwe uzi icyo wari utegerejeho amakiro kimwe kiragucika ukireba, niwe uzi ubuzima urimo uracamo umwanzi yamaze kwataka. Ngo dayimoni yamutezaga imibyimba, ngo yari yarabyimbye ahantu hose, ngo afite imibyimba hose, ababara cyane, akamwanisha. Hari igihe dayimoni umwanzi yinjira mu buzima bwacu, akinjira mu mibereho yacu, agatuma twana, akatwanisha, akadutera kubabara, akazana imibyimba myinshi. Ufite imibyimba myinshi, ufite ibikomere byinshi muri uwo mutima. Reka nkubwire nshuti y'Imana, uwo mwana afite ibikomere, umugabo afite ibikomere, umugore wawe, inshuti ya muvandimwe wawe, umwanzi uzi neza ahantu yakoze, agatuma
agatuma wana, agatuma abana, agatuma hana. Ariko tugiye kwinginga Imana yacu, ubwire Imana ngo ndakwinginze nkiriza umwana wanjye, ndakwinginze nkiriza iki kintu cy'agaciro. Iki nicyo nari nsigaranye kimwe rukumbi, ni ikinege nari ifite. Umwana wanjye ni ikinege, ubuzima nibwo nari nsigaranye, ibindi byose narabyambuwe. Ndakwinginze ntiwemere icy'agaciro nari mfite kinyagwa. Reka dusenge Imana, wereke Imana icyo cy'agaciro umwanzi yatangiye gukoraho, icyo cy'agaciro umwanzi arimo arababaza, ubwo buzima bwarimo arababaza. Dayimoni asohoke mu izina rya Yesu, dayimoni amuvemo. Ngo yajyaga amuvamo biruhanije, ariko abonye umwami Yesu ngo agihaguruka gusa amusanganira ngo amuvamo. Haleluya. Reka dusenge muri aka kanya, uvuge ngo Mana, isengesho ryanjye, isengesho ryanjye ry'uyu munsi, ndakwinginze nkiriza umwana, ni umwana umwe w'ikinege. Ndakwinginze nkiriza, ntabara, ndengera, ncungura. Ndakwinginze nzurira, ndakwinginze rengera aka kazi kanjye, rengera urugo rwanjye, rengera icyubahiro cyanjye, rengera izina ryanjye. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, Mana turakwinginze, Mana turagutabaje, Data mwiza. Mwami, umwanzi yaradusabye, dayimoni yarinjiye, Data wera, akora ku kinege, akora ku kinege, akora ku mwana w'umuhungu, akora ku cy'agaciro cyacu, Mwami w'abami, kimwe rukumbi twari dusigaranye. Ndakwinginze Mwami Yesu, yakigezeho, Mana aratubabaza cyane, ndetse twuzuye imibyimba myinshi. Turakwinginze Mana, Data wera, dukize, dukiriza abacu, dukiriza ibyacu. Ndaguhamagara Mwami Yesu, ugira igitangazo ukora. Reka iyi dayimoni, reka iyi mbaraga, reka uyu mwuka mu busohoke, Data wera. Mwami Yesu, uve mu bacu, uve mu byacu. Dore umwanzi yarinjiye, araza akora ku rugo, akora ku bana, akora ku mugabo, akora ku mugore, akora ku kazi, akora mu mirimo y'amaboko yacu. Data wera, abandi komeye hano twari duhanze amaso, ariko umwanzi yarinjiye, arahanyeganyeza, arahatigisa, atuma twana, atuma hana, arahatigisa, adutera imibyimba myinshi yinjiye mu mibiri, adutera imibyimba myinshi. Mwami Yesu, Data turagutabaje, turagutabaje, Mana dutabare, dukirize umwana w'umuhungu. Ngiriza Mwami uyu mwana, ngiriza Data abavandimwe, ngiriza Data wera, abandi komeye ibyanjye birimo biragenda bireba. Ndakwinginze Mwami, ntundeke. Data, isengesho ryanjye muri aka kanya, ndasengera mwene Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umwanzi yaje akinjirana, mu izina rya Yesu akamutera kwana, mu izina rya Yesu akazana umubabaro, umubiri we wuzuye imibyimba, umutima we wuzuye imibyimba. Mu izina rya Yesu, umuntu we, abana be, ubuzima bwe bwuzuye imibyimba. Turategeka dayimoni mu izina rya Yesu, iyi dayimoni dukubita hasi, iyi dayimoni twambura, iyi dayimoni tubabaza, iyi dayimoni ituma twana, ituma dusuhuza imitima. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mpagaze mu mbaraga z'umwuka wera w'Imana. Sohoka mu izina rya Yesu, muvemo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Koriya basenderebo, wamuka muwerekura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ntabwo tuzemera icyacu gipfa, ntabwo tuzemera gishingurwa, ntabwo tuzemera abacu bapfa, ntabwo tuzemera abashingurwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami Yesu, kiza uyu mwana w'umuhungu, kiza uyu mukobwa, kiza uyu mumama, kiza uyu mupapa, kiza uyu mubyeyi, kiza uyu mupapa, kiza uyu mumama mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, imbaraga zikiza, imbaraga zikiza mu izina rya Yesu. Dayimoni muvemo mu izina rya Yesu, wamuka muwe murekure mu izina rya Yesu. Rekura ubuzima bwe, rekura umubiri we, rekura umwuka we mu izina rya Yesu. Aho ntabwo ari ubuturo bwawe, uyu ni ubuturo bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Koriya basenderebo, rekura mu izina rya Yesu, muvemo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwami w'abami, turagushima Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze kutugarurira ibyacu ari bizima, urakoze Mwami w'abami Data kutubohoye, ubohoye ubuzima bwanjye, ubohoye ubuzima bw'abanjye, ubohoye ibyanjye mu izina rya Yesu. Akira umwana w'umuhungu wawe ari mu
muzima, akira umugisha wawe ari muzima, akira icy'agaciro cyawe ari kizima, mu izina rya Yesu umugisha wawe ube muzima, ibyari byarapfuye bizuke, ahari umubabaro haza umunezero, ahari imibyimba hakire. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mu mibyimba niho dukirira. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, wakire kuba muzima, wakire gukira, akira ubuzima mu izina rya Yesu. Umwana wawe muzima, umugabo wawe muzima, umugore wawe muzima, umuryango wawe muzima, urugo rwawe rwongere rubeho, akazi kawe kongere kabeho mu izina rya Yesu. Dayimoni yinjiye mu byawe, dayimoni winjiye mu bawe akabitigisa, akabinyeganyeza mu izina rya Yesu. Ndamuhuza n'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu, turamuhuza n'umuriro w'Imana, duhuje umutima wo kugusenyera wa mudayimoni we, duhuje umutima wo kukwamurura mu izina rya Yesu. Va muri ubu buzima, va muri uru rugo, va muri aka kazi, rekura uyu mwana, rekura uyu mugabo, rekura uyu mugore, muvemo dayimoni w'agahinda, dayimoni w'uburibwe, umuteje uburibwe igihe kirekire, ariko mu izina rya Yesu turakwamura, turagukura mu buzima bwe mu izina rya Yesu. Wakira amahoro, akira gukira, akira umunezero mu izina rya Yesu. Dukomora muri Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Nshuti yanjye, iyo wahuye na Yesu akugarurira icy'agaciro ari kizima. Iyo wahuye na Yesu ibyinjiye mu byawe arabisohora. Iyo wahuye na Yesu ibyinjiye mu bawe arabisohora. Wakira umuhungu wawe ari muzima, wakira akazi kawe ari kazima, akira sante yawe ari nzima, akira urugo rwawe ari ruzima mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Akira umubiri wawe, akira ibyawe byose ari bizima mu izina rya Yesu. Ibyari byarabyinjiriyemo bikuweho mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ndabakunda cyane. Risengesho rikomeze, ukomeze wisuzume, urebe ibyawe, urebe aho dayimoni yinjiriye, akinjira mu byawe, akinjira mu bawe, akanyeganyeza. Umwami Imana arabikuraho, arabikuraho mu izina rya Yesu. Arimo arakubwira ngo nzanira uwo mwana wawe, nzanira uwo mwana wawe, nzanira icyo kibazo cyawe, nzanira icyo kigeragezo, nzanira izo ntambara, nzanira uwo muntu, nzanira urwo rugo rwawe, nzanira uwo mugabo wawe, nzanira umugore wawe, nzanira munzanire, nzanira ibyo bikugoye. Umwami Imana arimo arakubwira ngo bimuzanire. Reka ubizamure ubihereze Umwami Imana, maze Umwami Imana aragusubiza ibiri bizima. Ibyari byarapfuye arabikiza, ibyari byarinjiriwe arasohora ibyinjiyemo, abigusubiza ari muzima mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Ndabakunda cyane. Bye bye.